Wari wifuza umugabo maze ntahandi ushyukwa, ukifuza ko umugabo yakurongora ukamubura? Ntabwo uramubura? Biramutse bikubaye wabyitwaramo gute? Sente, iyo uri gukora imibonano mpuzabitsina ni ubuhe buryo bw'umwihariko kuri wowe uryamana n'abagabo ukavuga uti ngewe uyu ni umwihariko wanjye, nta wundi mukobwa wapfa kubona uzi gutangamo igitsina nkanjye? Ko umwihariko wawe mu gutangamo igitsina ni uwo umwihariko ukavuga uti iri ni ibanga ryanjye. Wigeze kuba ufite umukunzi ukajya umuca inyuma? Byabayeho. Ikintu cyatumye uca inyuma umukunzi wawe cyari ikihe? Ntabwo yari azi kurongora. Ni ukuvuga ngo nicyo kuba umuntu kubera icyo utamwigishije, kubera icyo utamwigishije gukora icyo gikorwa. Nanjye icyo gihe ntabwo nari mbizi neza. Ntabwo wabizi neza, wabimenye gute ko atabizi? Wamenye noneho gute ko atazi gukora icyo gikorwa? Yakozagamo agahita arangiza, none njyewe umushyukwe nkawugumana. Okay, kandi watubwiye ko iminota 15 nibura ari umugabo agomba gukoramo icyo gikorwa. Okay. Mu buzima bwawe wigeze uryamana n'umusore urenze umwe, ni ukuvuga umwe akakuvaho undi akakujyaho kandi mwese muri ahantu hamwe? Meze neza. Biracamo. Okay. Hari ibiganiro byinshi twagiranye mu biganiro byatambutse bigendanye n'uburyo wagiye gukoramo imibonano mpuzabitsina. Ikintu cyantangaje ndi bugarukeho, wigeze kumbwira ukuntu waryamanye n'abagabo, umaze kuryamana n'abagabo barenze mu miliyoni. Nta muntu wanditse amateka. Ese ubwo hari abo wibukamo nk'abangaye kweri? 90%. 90% ntabwo babibuka, ahubwo bose barabibagiwe. None se ushobora kuba uri mu muhanda ugahura n'umugabo mwarigeze gukorana icyo gikorwa ugahita wibuka ko mwaryamanye? Ubwo se uramusuhuza cyangwa urikomereza nawe agakomeza? Iyo abonye ahuze ndamwihorera. Okay. Hari abagabo bakunda kurongora abagore babonka amabere. Wowe iyo umugabo ari kukurongora maze akakonka amabere uhumva bigufasha iki? Cyane ntabwo ujya ubikora? Ndabikora, ahubwo ndumva ndi gushyuka cyane birenze. Bivuze ngo ibanga ririmo nuko abagabo iyo bari kuryamana n'abagore babonka amabere, abagore bazamura ubushake cyane. Okay. Hari umugabo wigeze akurongorera mu modoka? Yego. Byarabayeho uryamana n'umugabo mu modoka? Okay. Icyo gihe byari byagenze gute ubwo? Yarampamagaye nari ndi mu rugo. Arambwira ngo arashaka ko tubonana. Turabona. Ariko arambwira ngo nta shambura afite ngo tujye kubikorera mu modoka. Bivuze ngo yari afite imodoka? Yego. Ndabyemera, turagenda turaryamana. Ese ubwo iyo umugabo ari gukora icyo gikorwa mu modoka abigenza ati bikorwa gute kugira ngo umwanya ubashe kuboneka uko icyo gikorwa cyakorwa? Agabanya intebe, za ntebe z'inyuma akazigabanya nkabona aho ndi buryame. Okay. Wari wifuza umugabo maze ntahandi ushyukwa, ukifuza ko umugabo yakurongora ukamubura? Ntabwo uramubura? Biramutse bikubaye wabyitwaramo gute? Ntahamagara umushyitsi wanjye. Akaza akabigukorera? Cyane. Ese ko bijya bibaho ugasanga abahungu bahamagaye abakobwa ngo baze baryamane bakabishyura cyangwa bakabategera moto? Wowe uramutse uhamagaye umutipe washakaga ko nyine mukora icyo gikorwa, nawe wamutegera moto? Oya. Akubwiye wabigenza ute? Akubwiye uramuhamagaye, yari afite ibintu yakubiswe, urabizi abatipe turakubitwa bitewe n'ibihe turimo, umuhamagaye umwifuza akakubwira ko nta yatike afite, wabyitwaramo gute? Uwanjye ntabwo bigendera ngo tike. Natuye hafi. Ni ukuvuga ngo mucuti wawe hafi. Ariko urabizi ko bibaho, wagira ngo ni nka formule ihari, even nubwo waba uturanye n'umutipe mu gipangu akaguhamagara tiveyo nkubwire mu nzu, ariya mafaranga aguha n'ubundi ayitera tike barayiki, kandi muri mu gipangu kimwe. Ibyo bibaho. Hari n'umutipe nzi ukura abakobwa da baza no kumusura bakanamuhahira. Sure. Yakubwiye ko ibanga akoresha ari irihe yenda kugira ngo abakobwa bamwizere bamuha amafaranga bamaze gukora icyo gikorwa? Ntabwo yigeze abimbwira. Ubwo mutipe ashobora kuba azi ngo gukora akazi neza, wasanga ari ukuba waryamana n'umugabo mugakoresha agakingirizo, no kuba mwaryamana mugakoreraho, uba wumva ukunze iki muri byo? Cya mbere nta gakingirizo, kuko ntabwo tuba twizeranye, kereka wenda twese twaragiye kwipimisha tuzi ko duhagaze. Nibwo ushobora kuryamana n'umugabo nta gakingirizo. Nibyo. Ariko ikiryoha ni ikihe muri byo? Wenda uretse kuba wenda nkuko bivuze ngo mutizeranye, none muramutse mwizeranye, wenda no kwirinda guterwa inda nabyo ni ikindi kibazo. Ubundi iyo umuntu uri kuryamana nawe nta gakingirizo, no kuryamana nawe ukoresha agakingirizo, kiryoha wumva ari ikihe kiryoha? Ni ugukoreraho. Ni ugukoreraho. Kubera ko hari umukobwa nanjye nzi wigeze bari kuryamana n'umugabo, kandi umukobwa ngo yagiraga amavangingo. Ariko umutipe kubera ko yakoresha agakingirizo, umukobwa yanga kwirekura, umukobwa akamubwira ati sheri mbabarira, prudence iri kumbangamira. Tipe ayikuramo akoreraho, wa mukobwa atangira kwirekura kandi akamubwira ko aribwo biri kuryoha. Hari ikintu nanone rero abatipe basigaye bagira impungenge ngo wa mukobwa ngo ukunda kuvuga ngo agakingirizo karamubangamira, ngo akenshi gashobora kuba bafite virusi itera sida ashaka kuyimwanduza. Ibyo birashoboka. Mu bakobwa ushobora cyangwa wa mutipe ugucunga agahita aca agakingirizo. No mu bakobwa muziranye byanze bikunze abafite virusi itera sida. Nta numwe. Ubigize ibanga. Nenda ndagira ngo umbwire uko babitekerezaho noneho. Nzi kandi niyo baba banabifite sibwo bajya kubikuganirizaho kuko bazimenye. Yego. Mu bakobwa muganira nabo nta mukobwa urakubwira uti njyewe ndamutse ngiye kwipimisha ngasanga mbana n'ubwandu bw'agakoko mfite agakoko gatera sida nakwanduza abatipe benshi. Nta mukobwa urabivuga. Kakubwira ati njyewe ntabwo napfa njye nyine. Sa nyine byabaho, ntabwo byabura kutabaho, ariko ntabwo bajya babivuga. Ntabwo bajya babivuga. Wowe se uramutse ugiye kwa muganga ugasanga ufite virusi itera sida, wabyakira gute? Byangora kubyakira ariko nkabyakira. Nawe wakwanduza abatipe benshi? Oya, ahubwo wapi. Waba gute singenda njyenyine. Sente, iyo uri gukora imibonano mpuzabitsina ni ubuhe buryo bw'umwihariko kuri wowe uryamana n'abagabo ukavuga uti njyewe uyu ni umwihariko wanjye, nta wundi mukobwa wapfa kubona uzi gutangamo igitsina nkanjye? Ko umwihariko wawe mu gutangamo igitsina ni ubu umwihariko ukavuga uti iri ni ibanga ryanjye. Nkuko nyara ukanyarira umugabo, hari ikindi se umuntu aba akeneye? Birazwi ko abagabo bose baba bakeneye kunyarirwa. Ukanyarira ku ibyo nyine. Ese ubundi kuba umugore yagira amazi ni mu nyungu z'umugabo cyane mu nyungu ze? Aba ari inyungu z'umugabo kuba umugore afite amazi? Ni zacu twese. Zanyu mwese gute se? Ni iz'umugabo. Gute se? Nkomvenga. Nkomvenga uretse kuba abagabo nanjye mbizi ko bakunda amazi. Ni inyungu z'abagabo gute? Iyo umugabo nyine iyo ukoze ibyo ngibyo agenda nishimye tu. None se si wowe uri kuzamura ibyishimo ahubwo iyo uri kurekura ariya mavangingo? Nyine twese turatwishima. Inde wishima kandi ari wowe uri kwishima? Ni twese baba yishimye. Oya, iki kintu ndagira ngo kibe clear. Hari n'abagabo abagore babyitwaza ngo ngenda nyara. Uranyara se ni mu nyungu zawe. Nutanyara n'ubundi birakureba urangize neza. Kuko abagore badafite amazi ntabwo bagira ubushake cyane bw'imibonano mpuzabitsina. Iyo udafite ubushake bw'imibonano mpuzabitsina ntabwo ushobora kurangiza neza. Ubwo rero amazi akenshi baraya abagore, sibyo? Okay. Wigeze kuba ufite umukunzi ariko ukajya umuca inyuma. Ariko mbere yuko umbwira icyo ngicyo, icyiza nanone cyo kuba nyine icyiza cy'umugore ufite amazi ku mugabo, inyungu z'umugabo ni uko nyine firstly ntabwo umugabo yakomereka, secondly mu kurongora umugore biroroha. Kuko kujya ku gitsina cyumye nabyo ntabwo biha motivation umugabo. Okay, twikomereze. Wigeze kuba ufite umukunzi ukajya umuca inyuma? Byabayeho. Ikintu cyatumye uca inyuma umukunzi wawe cyari ikihe? Nuko ntabwo yari azi kurongora. Nuvuga ngo nicyo mwese kuba umuntu kubera icyo utamwigishije. Kubera icyo utamwigishije gukora icyo gikorwa. Nanjye icyo gihe ntabwo nari mbizi neza. Ntabwo wabizi neza, wabimenye gute ko atabizi? Wamenye noneho gute ko atazi gukora icyo gikorwa? Yakozagamo agahita arangiza. None njyewe umushyukwe nkawugumana. Okay, kandi batubwiye ko iminota 15 nibura ari umugabo bagomba gukoramo icyo gikorwa. Okay. Mu buzima bwawe wigeze uryamana n'umusore urenze umwe, ni ukuvuga umwe akakuvaho undi akakujyaho kandi mwese muri ahantu hamwe? Ni babiri. Babiri. Senti, abasore babiri bashobora kuryamanamo n'umukobwa cyangwa umugore umwe mu buhe buryo? Tubwire. Abantu benshi naba icyo kintu bashaka kukimenya. Umwe kuva undi akajyaho. Ndigeze kumbaho ari abatipe babiri. Umwe yarongoraga nk'iminota 2 undi akarongora nyine gutyo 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 gutyo. Uwa nyuma niwe warangije. Neza ugiye kumbwira ko umwe yazagaho akakuvaho Atarangije cyangwa umwe yararangizaga gutegereza. Ibyo ngibyo nabyo byigeze kumbaho, no mu bindi byigeze kumbaho. Umutipe nyine ararongora arasoza, hashize nk'indi minota 5 haza wundi. Ariko icyo kintu ndagira ngo kituganirizeho. Ushobora kuba waryamana n'abo bantu, muba muri gukoresha agakingirizo cyangwa muba muri gukoreraho agakingirizo? Sentitubeshya, muba muri kuryamaniraho rwose, nta mwanya w'agakingirizo mwabibonera. Sinjya nanabikunda ngiye kuryamaniraho. Gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye ntabwo bikunda. Byangira iki? Ushobora no guhuramo n'ingaruka nyinshi cyane. Okay, sente reka dusoze iki kiganiro, ariko ntabwo twagisoza udatanze nimero zawe, kugira ngo mu byo twaganiriye harimo ibintu byinshi bitandukanye, hari abantu bashobora kwifuza kuvugana nawe, abaye nimero zawe nta kibazo. 079 02 30 30 4. Okay, wakoze cyane.